Nifuzaga komeza uze. Umva sha, nakubonye wari gucuruza, nakubonye, komeza uze. Mama Munyana. Komeza uze, komeza uze. Mama Munyana. Nta kibazo, vayo. Mama Munyana ndayizi. Mama Munyana niwe. Sha, wowe ntacyo twavugana narambara rinete zanjye, kuko ntabwo ndi kukubona neza. Ariko icyo ushaka ndakizi. Komeza umbwire ehe. Icyo ushaka ndakizi. Iki? Mu 1000 ntabwo naguhayemo 100? 100? Eh. Hashize iminsi ingana iki noneho? Hashize iminsi ingana iki se njya amaguru kuko wagasupagije? Ntabwo nagiye kwifuzaga kwa muganga. Ariko ye, wowe uratinyuka ugafata amafaranga ukajya kurangura? Oya, ndabizi ko ujya ruswa gira kamwe yicisha make. Noneho ayayayaya. Ndabizi. Ubu noneho ndi kumva nanjye kwishima. Fata kamwe, iyi ni mu Oh, gihugu. Mana yanjye. Sigereze ni inyungu sha, none se mbigenzere iyo ugize umugitifu mubi? Yampaye. Iyo ageze. Ibibazo uru runini buriya rero sinyange ibirayi. Reka da. Ndabizi. Sinyange ibirayi. Ndabizi. Ibyo nariye byose byanteye mu nda. Gatoto gatoto. Komera cyane. Fresh, fresh, fresh. Amakuru? Ni sawa. Ubu ibintu biri kujana muri iyi minsi, natomboye umushinga. Natomboye umushinga ejo bundi, nakubitanye na gitifu hafi, ejo bundi nakubitanye na gitifu, nuko anyaka imisoro, anyatse imisoro ndayibura. Ndavuga tugura rero uyu munsi ni gukora imishinga, noneho nkabona imisoro zo kumwishyura. Yewe. Ubu tayari, ubu ndi kugira da. Ubu ntabwo ugicuruza ibisheke, dore ngewe Oya, umushinga wanjye nta bisheke. ndacyawurimo. Ahubwo noneho nimba ushaka unambwira nanagupfunyikira, ahubwo ngushyirire amatungano. Mbese kuba nanone ntacuruzaho nanjye habe na gato? Nawe uri gucuruza ibisheke? Ndi gucuruza igisheke, ntubibona? Uretse sha, uretse sha, mwebwe muranyinisha njye dewe dewe kinyoteri muramuzi. Uretse nze ndaje murambona sha, mugenda munyihisha munyihisha, barabimbwiye. Maca katoto ejo bundi we naramukubise no, ariko ntabwo ari ayama, yarembwiye ko tuzahura akayama. Macari nawe naramukubise, nta kibazo nawe, ariko nawe azayama, arabeshya. Uyu munsi wose ndabishyuza. Macata ahubwo macati macata we sindahura nawe na rimwe, ariko uyu munsi niduhura nawe ndamuha nyina. Aha aba ni abo ku mudugudu wo haruguru, abo ku mugezi ahubwo sha, no ku mugezi niko amafaranga ari kwiyongera. Gitifu mwari mwahura se? Reka reka, ntabwo ntari nahura nawe, ntabwo twari twahura. Reka nkubwire rero, nimba gitifu mutarahura, Yego. ejo bundi nakubitanye nawe amaguru aragasopanya, nani ndi n'amacari icyo gihe. Amaguru aragasopanya, ndirukanka ndagapfiriye. Kunteye ubwoba. Nirimutse nawe nari ndi kunyarara, baracece ngo twi arangutagura. Ndamubwira ngo nzamureka gukorera, ngo abagitifu ntabwo bemerewe gukubita abaturage. None nawe ntabwo uramuha ngo watangiye imishinga shara. None se n'ibi bisheke barabishorera? Ngo bagira iki? Barabisorera. Reka, utari mu murenge wa gitifu ku kinyoteri. Murabisorera pe. Ubu noneho ibi birayi amaye. Oya, ibirayi byo biri kujana ubwo ngubwo. Nimba biri kujana ubwo ngubwo gira. Kunteye ubusambo se, wankopye kamwe? Eh? Wankopye kamwe ko nicuruzaho ingenzi imwe? Vumbura umushinga, duhurire mu mushinga. Nawe uri gushinga, uri gushaka inuza nkukope kandi uri mu kazi. Reka da, ahubwo gira gira. Gira. Ubu ngubu ntegereje, ubu nicaye ntegereje ko ndahura na gitifu akanya ku musoro. Noneho nimba udafite ayo kugura, wowe komeza mu mishinga yawe. Ubwo nuhura na wa maguru akagasopanya, ubwo urihangana, kuko njyewe mbere y'uko ngira gutya, yego wenda mu 1000 natanzemo 100. Arambwira ngo azampa ibiyemu, ariko nabwo duhuye yagasopanya. Gatatu kamubwira kanye ngomeze ngende, gitifu araca aha nanjye aca aha, nkomeze mucengacenga paka igashiza akagasheke. Nanjye ejo cyangwa ejo bundi ndatora uwo mushinga wawe. Ucunge umucenga umucenga umucenga. Yego. Ubanza utaramenya, ngaho comoka mwana. Nawase turi ku Komeza uze. Umva sha, nakubonye wari gucuruza, nakubonye, komeza uze. Komeza uze, komeza uze. Mama Munyana. Nta kibazo, vayo mama Munyana, ndayizi. Mama Munyana aniwe. Sha, wowe ntacyo twavugana narambara rinete zanjye, kuko ntabwo ndi kukubona neza. Ariko icyo ushaka ndakizi. Komeza umbwire, ehe. Icyo ushaka ndakizi. Mu 1000 ntabwo naguhayemo 100. 100? Hashize iminsi ingana iki noneho? Hashize iminsi ingana iki se njya amaguru kuko agasupagisho ntabwo nagiye kwivuzaga kwa muganga. Ariko ye, wowe uratinyuka ugafata amafaranga ukajya kurangura? Oya, ndabizi ko ujya ruswa gira kamwe yicisha make. Noneho ayayayaya. Iyi ndabizi. Ubu noneho ndi kumva ntangiye kwishima. Fata kamwe, iyi ni mu nyungu. Mana yanjye. Sigereze ni inyungu sha. None se mbigenzere iyo ugize umugitifu mubi? Yampaye. Iyo ngeze Iyo runini buriya rero sinyanga ibirayi. Reka da. Ndabizi. Sinyanga ibirayi. Ndabizi. Ibyo nariye byose byanteye mu nda, ariko pfuye kukijya kugira ngo ndebe ko wenda hari ukuntu twakiranuka. Mbese si birangiye? Ntabwo birarangira, noneho naranye ibirayi. None se ko ndaba nkoze, ko ndaba ndi gufata no mu gishoro? Uraba uri gufata no mu gishoro? Ndaba ndi gufata no mu gishoro. Mungu ihangane ugirire impuhwe mungwe nyagasani Yesu kamwe we konyine. Wowe rero ngiye kukugirira impuhwe. Sindiye bibiri. Uriye bibiri. Bibiri. Kandi nanjye nubwo nabikarangaga wapi. Buriya rero reka nkwereke, buriya twebwe abantu b'abayobozi ntabwo tujya dukunda ibirayi, tubizi. None impamvu tudakunda ibirayi ni iyi rero: ubu ngubu hari ubwo ipatate uyifite? Hari ubwo ipatate uyifite? Ipatate nyine imwe yo bishyura yo ku mwaka. Amapatate? Amapatate ntabwo ndi kukamenyaga cyane, kubera ko abantu bajyanaga mu muhanda ntabwo bishyuraga amapatate. Ye, ntabwo uri kugamenya. Kura. Kuraho nkwereke, uragamenya. Aya niyo mapatate se? Ipatate ntabwo urayimenya? Nayimenye. Nayimenye. Ubu iki ndiye ni ikipatate. Oya. Oya do. Noneho Ariko nta kibazo, kubera ko uri umuyobozi uranyishura. Iki ni ikipatate. Ndagenda nandika ndebe ngo ese wenda ugiye wishyura mu kigero kingana gute. Ubwo hariho icy'ubushuti cya mbere, icya kabiri n'icy'ipatate cya gatatu, siko byagenda? Kandi ikipatate wakiriye. Oya, ariko turabibara neza, turabibara neza, duhujishe turebe niba koko bitari guhura. Hari n'ibindi bibiri wariye. Oya, na ibyo nibyo wamaye. Uriye bitatu. Byo turi inshuti. Kura TIN number. Akira. Sawa. Akira TIN number vivura. TIN number. Yamawe. Ndahombye pe. Yamawe, yamawe. Seko nifashishaga ka kagabo ngo kanteye umwaku, ubu noneho uyu munsi nifashisha nde? Ari TIN number, TIN number, takisi, takisi. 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 Takisi asirasi. Takisi y'imisoro, takisi y'imisoro. Akira. Imisoro, ayayayaya. Pfu. Me. Aho utekereza utumye njya ibirayi kandi najya mbijya mu buzima busanzwe. Koko koko bingahe? 5? Ni 5. Ni 5. Noneho iyo ni tagisi contravention. Icya contravention. Areka, contravention ziri kugendaga mu binyabiziga, kandi njyewe ntabwo ntwaraga ikinyabiziga. Ucuruza ibirayi gusa udafite permis? Kuraho. Akira. Ave ndebe ikinini, ujye ucuruza ibirayi ufite na permis. Akira ariko. Buhenyeze wowe gusa, guma buhenyeze. Aha. None Noneho ubwo ibyari bikurikiyeho, ubwo biri kurangiraga, njyewe ndaguha amakuru y'uko hari akandi kagabo nahuye nako kari kwigira agacungamari. Genda ugasoreshe ibyanjye, birarangiye nafa. Birarangiye? Wajya. Birarangiye se? Byose narabyanditse. Ufite mituweli? Mituweli? Mituweli. Ayaya. Zana icya mituweli. Fata mituweli. Ayaya. Ubu ngubu tumye njya ibirayi ntajya mbijya. Mituweli ni ingirakamaro, nacyo ugomba kuzana icya mituweli. Kura. Kandi mituweli wayiriye? Eh, nayiriye. Mituweli wayiriye? Kandebe aha. Ujya ujya mu muganda? Eh, muganda ko ndagukoraga pe, cyagiye si wambonye? Ujya ujya gusenga? Ii, nabyo nabikoraga cyane. Ku cyumweru basomye irihe vanjiri? Eh? Ku cyumweru basomye irihe vanjiri? Basomye ivanjiri. Urumva weya, ahubwo baravuze Wajya ngo mbwira, basomye irihe vanjiri? Ivanjiri ntagatifu. Oya, ntabwo ari ibyo ngibyo, kuraho. Eh? Nakuraho. Uretse basomye ivanjiri ntagatifu aho Bikira Mariya yabyariye inuza. Wanagishirije kandi najya njya ibirayi koko. Okay, aha rero, ahangaha ndabona kimwe cya kabiri cy'imisoro kivuyeho. Ubwo ngubwo. Sawa. Ngaho rero ntacyo. Ubwo ndarangije. Oya, ngaho zana agasigaye. Ureba inga. Ndeba ingahe? Wowe umaze igihe kingana iki? Katota, aho byawe bigeze ntabwo reka naba mbaye umugabo, reka. Uri umuyobozi, ariko aho ntabwo byakunda. Umva rero nkubwire, nahaguruka nkagutimbura njyewe. Eh? Zana amafaranga asigaye. Umaze igihe kingana iki udatanga imisoro? Gira gira gira. Ndagira, ariko n'amafaranga urayampa. Eh? N'amafaranga urayampa. Oya da, oya da. Zana. Hari umugabo. Zana amakashi, zana amakashi. Hari umugabo nari nabonye. Ngo ari gucuruza ibisheke. Nuko. Eh? Nuko. Hari igihe wajya kubona ko wanatiguyeho da, ukamusoresha. Ubundi ajya kumushaka, ariko wayampaye. Eh? Ko bitari kujana. Cyangwa se uzana ikindi kimwe, uri kumva? Noneho ugende, uri kumva? Eh. Ubwo ejo uze kuba wayabonye yose, uyazane. Oya, turakuramo ay'ibirayi, ubwo ndaguha igice. Eh. Ngo haguruka ugende ujye mu kazi. Ifoka se urayigumana? Mm-mm. Uragira ngo uzayifashishe abaturage? Ngaho genda, sinjya njya ibirayi. Hazajya n'umuturage ubwira ko njya ibirayi, nzakwereka. Ntabwo ndagupfunyikira tw'umuryango. Oya, genda, genda. Hesa, urakoze. Eh, ajya ni kwa bisheke ngo ari hehe? Reka, ndanagwaye n'ibyo wavugaga bya mituweli, none mituweli. Utantera indwara nyine, utane ngo ibisheke ari hehe? Twari twahura hirya. Eh. Ubwo nyura hehe? Aya mituweli yagarutse, ndi kumva bikata yararengeye hariya hirya. Aha ngaha? Ubwo ariko mu kanya hari igihe mwagongana. Sawa, kamushaka nawe ndebe. Mereye. Ewa. Mbega ikirayi, mbega ikirayi, mana we, eh. Badega rwose, mihigo wamaye. Wowe bite? Muyo turahuye. Wowe bite, ko ari ubwa mbere duhuye? Turahuye koko, nari ndi kukuhishahisha none muye nawe koko. Wowe witwa nde? Uturutse ugiye hehe? Ndi umudandaza bisheke. Umudandaza bisheke? Eh. Nari ndimo acuruza. Ucuruza ibisheke gute? Ninde wakubwiye ngo ujye ubicuruza? Wigeze wiyandikisha wowe? Muyobozi, ni imibereho. Imibereho? Eh. Zana hano, zana hano, zana hano, zana hano, zana hano icyo gisheke, zana hano, zana hano. Ngo nuko se najya ibisheke ngo None se uburanyambuye? Rekuza ni ngo nuko najya ibisheke, buriya niyo mpamvu ushaka kugira ngo kamanza numve ibintu ucuruza nabyujuje ubuziranenge. Kabingo, kabingo, nawe ucuruza kabingo, ucuruza kabingo wowe? Muyobozi, muyobozi, muyobozi. Turakurwanya. Urangura ibintu Ubu se bijya ni gutya. Magendo ndi gucuruza koko? Mwenda kubaza ngo Eh, urangura ibintu bishya gutya gute, nta n'isoni ufite? Eh? Ibi bintu urangura ubona byujuje ubuziranenge koko? Ibi bintu bishya gutya wariyeho kumva uko biryoshye? None se ahubwo iyo nyakaruswa ko nari kuyiguha, ubu uri kurya igisheke ko ari ubu n'igishoro kiragiye? Hmm? Uravuze ngo ngiyo ngira iki? Iyo nyakaruswa rwose nari Ryama hasi. Uri kumbabaza. Ruswa ninde wakubwiye ko njye naka ruswa? Yewe data we. Eh? Si ubu navukiye iki koko? Ninde wakubwiye ko njye naka ruswa? Ninde wakubwiye ko njye naka ruswa? Babara muyobozi, nawe nibeshye. Uzi ko njye buriya njyewe Nawe nibeshye muyobozi, nawe nibeshye rwose. Uragenda ukarangura ibintu bibishye, ntiwumvisha ko biraryoshye, ukarangura bya kabingo, warangiza ukaza ukavuga ngo za ruswa, ngo ibiki n'ibiki, twebwe nabo kutwaka za ruswa. Ese ko njya kubirangura mu birambe pfiriya hasi mu bishanga, nimba harimo na nyiramugengeri wabinziza? Wowe ryama, ryama, ryama. Eh, shakira buno. Ah, warunyishe pe. Ryama, ryama, ryama. Kurimo gutaka ntaragukubita. Ujya urangura ibintu wizeye neza, uri kumva? Uri kumva? Oh. Haguruka tugenda vuba vuba. None se muyobozi, tugihura. Igisheke cyanjye ndagisiga koko? Hmm? Ko hano nenda gukura amafaranga kugira ngo nagiye, nagiye. Ushaka ibisheke, ushaka ibisheke se? Ibi bisheke bishya gutya wabicuruza ku baturage ninkumerere nabi? Kankomeze akazi. Ahubwo hari igihe nahura n'abandi nabo beza gutya ngo babaha.